Uvuze ngo iki? Inozino. Ariko nkubaze. Ndakumva. Ndakumva. Dore wakubona wigeze mu, wakubona uri guseka. Ariko si ikibazo ufite ni ikihe? Ariko gusubiramo wabaye iki? Turi sangahe? Usanga he? Sangahe? Ngira ngo uri kubibona nawe. Ndakubajije, hano ni sangahe? 2:00. Iyo minota 5 niyo wihimbiyeho. Iyi rero ni isaha y'ukuri. Isaha y'ukuri? Cyane. Ugira ngo nabitemeyeho itaka, ubu ndibagiwe n'akanya. Se chéri, wabaye iki? Gashakiye kurashira mu bintu biba bisharira. Ndashaka kubaza, ukimara kubona résultat wiyumvise ute? Are you happy? Sha. Se chéri, ibyo Asha! Icyo cyo ntukiza. Ndagira ngo umenyeshe ko ari isaha y'ukuri. Ibyo byari zita ko byarangiye, ubwo bigaru bijyana. Byarangiye? Iwanyu baba warababwiye ko byarangiye? Muribuka muncura bufuni na buhoro, wowe na nyoko na bene nyoko, nitwa imbwa iwanjye. Ubwo urumva ko ako kantu iriya scène nshobora kuyibagira? Ni umugabo w'imbwa utabyara. Nizere yuko ariko washoboye kubwira ab'iwanyu, nyoko na bene nyoko, résultat. Warababwiye cyangwa waryumye? Gushyiramo mama, uretse gushyiramo mama. Yego, ntimwatondaga ahangaha, ariko kazi kabazanye. Ni amakosa yabayeho, ntabwo bizongera. Urumva se bizongera kubaho ryari? Bibera he? Hano iwanjye bakongera kwinjira hasi baje kuntuka? Nabonye ukuntu mwagize nyakabwana iyi imoka, bakanirengagiza yuko byibura nanagutunze, batanafite n'ubushobozi bwo kukwitungira wowe ubwawe. Ariko nizere ko wamaze kubabwira yuko ari wowe utabyara. Résultat zarasohoye, nubwo baduhaye ka ngo inama. Se iki? Inama, nta nama. Ariko batubwiye ko nshobora kujya kwivuza hanze wenda bigakunda. Kwivuza he? Rwahumiye ku mirari. Reka nkubwire, reka nkwibutse, hari abakobwa twaganiriye mwari muri mu gakungu kamwe, bya birara nagutoraguyemo. Ngo mwahoraga mwiyuhira ibinini ukagira ngo murwaye ibicuri. Do nibyo bibakozeho, kandi ni agakungu kubabona ngo ubwiza, ngo iki, ngo banini, kumbi bafite ibyo mubyimbanye. Narakubwiye nti watuje ngo kujya kwivuza hanze. Iwanyu mufite budget ingana ite se ku buryo bashobora kujya kukuvuriza hanze? Birase biravurwa. Ahubwo nizere ko uzababwira n'ibyo binini mwanywaga byari ibya amibe se cyangwa ibyari iby'igicuba, maze agatsinda uducuri ku rutwe. Kinini koko. Wari uzi ko ntazamenya? Waje kubwira izo nkuru n'indi, nawe wangiza ukamutega amatwi. Oya, yewe nabyumvise kera mbirengaho. None se ko ari igihe wari mubi, ko ari igihe wari ingumba? Ariko uzi kwitwa ingumba y'umugabo? Nkumva. Ndumva iki? Rero rwose. Ariko reka nkubwire, gerageza umbwire ukuntu ushobora. Bavuga iki? Vumvura ruve mu kanwa. Dore ndabizi ko muri amasasu ahangaha ntimwabaga mushinze nk'amahembe y'ikuzimu, muri kubwejagura ahangaha mutonda buri munsi bene nyoko. Nawe uri aho ngaho. Ih, nashatse ntabwo ashaka uburirwa. Aya. Ayo Ariko magambo nizere se, ko waba reka warababwiye. Mbanze nkubaze, ayo magambo uravuga kugeza ryari? Nacecetse ukibaza yuko ntafite umunwa wo kuvuga. Kugeza igihe uzavira hano Njya ukajya kwa nyoko. Njya hehe? Njye nasezeranye na mama wanjye. Mama yarambyaye ashyira ku isi, arandera ndakura, akazi ke kararangiye. Okay, njyewe ndi hano nk'umugore uri iwe, turumvikana, nta n'isoni. Ingumba y'umugore. Nta kibazo. Oya, vuga ko ongeraho. Nushaka buri gitondo ujye umbwira ngo ingumba, nijoro umbwira ingumba, saa sita umbwira ingumba, ryari umbwira ingumba. Fata ako gakayi, fata iyo kayi, kurura iyo kayi, nkururira ako gakayi. Najyane he? Kankururira ukampe. Najyane papa? Kankururira. Ntabwo nguhaye. Kampe we, kampereze tu. Hanyuma se wandikemo amagambo uri bubwire Kampereze, ahangaha? Oya. Ariko nta kibazo, akira, akira. Kaguma. Nushaka ejo uzayasubiremo. Oya, kaguma. Nagumane. Ntabwo nize kwandika, urumva? Andika wowe. Ko wari uzi kwandika ibitutsi, uzi ibitutsi byawe nasangaga ku meza ngiye kurya. Akira, fata iyi, nyandikira ngo ujye unyita ingumba buri munsi. Ntabyo nkwandikiye. Wamenye ko urukiko rubaza ibimenyetso. Rero none ushaka kungira igicucu, ntabyo nkwandikiye. Rero si ikimenyetso wabyandikiye. cyo kwa muganga kigaragaza ko uri ingumba, ubibwira yuko nakirengagije. Ingumba bisobanuye ko ngewe nava mu rugo rwanjye ngo nuko ndi ingumba? Uri hano urukoramo? Hari ahantu itegeko rivuga ko umuntu w'ingumba bamusenda? Uri hano se urukoramo iki? Urakeshere. Gakira n'imbavu. Ariko si noneho wanjye. Oya, mbwira, none se Ese noneho wakaniye? Chéri, urakire, vuga twese. Ko nitsamuraga mukavuga yuko ngo nshobora kuba ndwaye ibicurane nk'iby'ingurube, nta jambo mfite hano, ubu nibwo ugiye kunyifuriza gukira? Ni igihe cyabyo. Ngo ariko mwana wangu, ariko wibuka amagambo Ni igihe cyabyo. bavugaga. Ubu rero igihe cyawe Kiriya kirageze. cyari igihe Nakubwiye cyawe. ngo iyi saha y'ukuri, icara ushinyirize. Ok, nanjye nteze amatwi, ariko gahunda yo kumubwira ngo nisohokayo uyibagirwe. Najeje nabyara ntabyara. Ngo ubyarira nde? Ubyarira he? Icyo nshaka kukwibutsa ni uko ijambo ryitwa ingumba uri kumbwira riri kwinjira rigasohokera. Bigakuraho se kuri yo? Nta kibazo, uzagenda ubyara hirya no hino, nzakurerera. Iyi ngumba yareze ryari? Ingumba ntibyara, ariko yarera papa, none Nyabusa, waba ufite izihe mpuhwe? Ubwo bunini wamiraguye ntiwari ufite purpose. Ariko icyari kukunyereka muri iyo sako muri kumiragura ubwo bunini. Ubwo bunini, Muri ubwo bunini, ubwo competition. bunini, ubwo bunini, wambabara ukamvana amagambo mu matwi. Ubunini nabumize uhahagaze, warabunyweshaga. Warabumize. Ni wowe muganga wabunyandikiraga. Warabumize. Nabuguraga muri farumasi yawe. Warabumeze se ahubwo, ngo ko wawuhorobyaga, ngo wowe wanabucishaga no mu zuru, ukanabushoreza kanywayo. Reka nkwihorere nigire kwiryamira, njye ndinaniriwe. Kugira ngo Kuryama. Nyuma Kuba y'isaha ndi y'ukuri. ingumba, kuba Nyuma ndi ingumba, y'isaha ubwo nta y'ukuri. burenganzira mfite n'ubwo kuryama. Ukuri kwawe nakumvise. Umva. Papa, wakoze. Mu cyumba cyawe, apana Nta cyane. kibazo. Ubu ngiye kujya ninjirana hano umwana wicaye aho. Bitwaye kize? Nta kintu bitwaye. Ubwo winjirana umwana, nanjye ninjirana undi. Uramwinjirana se he? Iwawe? Aho ngaho iwanjye. Iwawe. Erega n'iwawe hakaba Ngo nawe iwanjye. winjirana undi. Waba ubyibuka neza ko, umva, waba wakwibuka neza ko ufite 50, nanjye nkagira 50, cyangwa warabyibuka? Nzayiguha nushaka umbwire nyigusigemo. We, mfite ibintu byinshi, nushaka umbwire nyigusigemo, uyizanemo nyoko na bene nyoko. Ariko mama, Batuze bave muri mama, kariya mama wawe muri kariya gapfunamunengo, bakavemo bakure muri kariya gapfunamunengo sha. Wabonye nk'utumwa dore sha. Ariko urasuzugura. Usigaye wicara mu madiva, nagukubise inzu. Bakubwiye ko iwacu, eh? None iwacu ntabwo twicara, duhora duhagaze. Iyo wagiye wirirwa uhagaze. Hariya usimbuka usimbukana n'ihene iguca mu mutwe. Izo hene nyine. Inkoko zigurukana za numa z'abarozi. Ntabwo wahakuye umugeni. Icara. Uyu mugabo, Urumva ushaka kubizanamo intambara? Ngiye mpamagare polisi none ahangaha, mpamagare polisi none ahangaha. Yego ye. Hari amategeko muri iki gihugu arengera Yego abantu, ye. urumva? Izo ntambara n'ubwo Yego we, ngo ugire utema, ngo ugire utema, yego ye. Umva nkubwire. Ubwo urumva ubwo hejuru yo kuba uri ingumba nkaba mbikubwira. Kuki ubinyibutsa se? Ibyo muganga yambwiye ntibihagije? Divorce igomba, oya, reka mbikwibutse. None se waciye aha ukajya ku rukiko ukaka divorce, ngiye ukambika? Mbikwibutse wumva amagambo mwambwiraga. Uri burihorera. Nari bwihorere se? Ngaho inezeza. Nari bwihorere ubwo mbega ngo ikagira gutya ngo urishimye. Sha, buretse njye niyo waguma aha nkagutunga nk'itungo wa mukaritasi we. Njyewe ni itungo? Nk'itungo. Eh, sawa. Ariko nabasha kwitunga. Uva, Ubyibuke neza. ceceka. Umva, kandi wumva ukeneye gatanya, uzaca ujye kubivuga ku rukiko, apana kubimbwirira aha ngaha. Mukangara n'inkwano zawe, kuko bampaye hari bapfuyikiye. Ndeke kukubabaza sha, ndeke kukubabaza, ariko nzajya nkubabaza gahoro gahoro, bunyibu. Ako ubwo musanzwe ufite cyangwa Sinigeze n'ibyo kukubwira? kwambura. Sinigeze kukubwira ngo ntago nzi? Ntabwo muzi. Umene cuwanusu. Sasa. Ugenda ubwire ba nyoko uti unizere ko bibabwira cyangwa bazaza hano mbibwirire we. Ubabwire iki? Ubabwire ko ndabyara? Byagira sha mu ntebe, mwebwe mwe mwicara mu ivi iwanyu ku mashyiga. Ngo genda uryame, nanjye reka mbyagire.